Turashuje inshuti bakurikiye umurongo wacu wa YouTube Gato Network, tubifuriza umugoroba mwiza cyangwa se amanywa bitewe n'aho muherereye. Twakiriye mutumirwa ukomeye cyane, umusizi Intiti itekereza ingoma, sibyo? Intiti itekereza ingoma naduhereye aho ngaho, wavuga ko ari iki wenda wabanje kwibwira abadukurikiye? Ubundi nkuko bibabwiye nitwa umusizi Nsanzabera Jean de Dieu. Intiti itekereza ingoma, ndi umushakashatsi ku muco, amateka, ubuvanganzo, intekerezo z'u Rwanda n'umurage warwo, wamaze kwandikamo ibitabo 121. Ubundi mu bisanzwe iyo bavuze ingoma, ingoma bivuga ibintu bine. Ingoma bivuga igihugu, ingoma bivuga umutegetsi, ingoma bivuga ubutegetsi, ingoma bivuga urungano. Bishaka kuvuga rero ngewe ntabwo ntekereza umutegetsi witwa Kagame kuko ntiyabimpayemo inshingano, nta nubwo ntekerereza ubutegetsi bwe kuko ntabwo yabunshinze, ahubwo ntekerereza u Rwanda kuko ndi umuturage warwo. Haharanira yuko ikintu cyose cyaruhungabanya nkigiza kuri, nkagitekereza ahubu ndetse n'ahazaza. Ikindi cya kabiri, ntekerereza urungano, nkabutungana, nkabakebura, nkabaha impanuro zo kugira ngo bazaramye u Rwanda kuko ari bo baragwa barwo. Muri make naho ikivugo cyanjye gituruka, intiti itekerereza ingoma. Nsanzabera Jean de Dieu, turakuzi, uri umusizi ndetse uri umwe basigasira umuco wacu, uri umwe muri abo ngabo. Ninde ukomoraho inganzo? Ubundi mu mateka y'u Rwanda habagamo ibice byinshi, inzego nyinshi mu bwami bw'u Rwanda. Iwacu rero ngewe ndi umwega wo kwa Makara, abo bita abega bo Bakara, wo kwa Makara ya Bugirande bwa Sesonga rya Makara, ya Ndiga ya Gahutu ka Serwega rwa Mututsi wa Gihanga. Intebe y'iwacu twe twari abantu bashinzwe icyo bita ubucurabwenge. Nukumvaga ko hari imiryango ivamo abagabekazi, kumva imiryango ivamo abiru, ndetse ukumva n'imiryango ivamo abantu batandukanye, abahadetsi, abahennyi, ibintu bitandukanye. Twebwe rero abega bo kwa Makara twe twari dushinzwe ubucurabwenge. Ubucurabwenge kwari ukubungabunga umuco w'igihugu, amateka, umurage, filozofi ndetse n'ururimi. Ni twe twari tubishinzwe. Muri make rero ni uruhererekane rw'umurage w'iwacu. Umucurabwenge wacu wa nyuma uheruka yishwe n'Ababiligi mu 1920, ubwo bari batangiye gusenya bahirika inkingi zose zari zigize umushinga wo kubaka u Rwanda. Bigeze aho ubucurabwenge batangira kubica, ariko bawuhanaguraho neza 1924 nabwo bakuragaho umuganura. Muri make ibi byose nkora ni umuzi w'abakurambere b'iwacu. Abega bo kwa Makara niho dukura ubucurabwenge butekerereza igihugu n'umurongo w'uburyo kigomba kubaho mu muco, amateka, umurage n'intekerezo z'u Rwanda. Umusizi mwamwumvishe ko ari umuntu utoroshye, nagize amahirwe yo kumwakira uyu mugoroba rero, kubera ko ni umusizi ariko njye ni na mwarimu. Ngira ngo urabyibuka ko wanyigishije abadukurikiye Kigali International Academy, ngira ngo baza kubyibuka ko yari umwarimu wacu. Wenda ntabwo ndi umunyeshuri mubi cyane, njya nibuka n'ibyo twize kera. Wigeze kutubwira ngo umusizi ngo umwereke igiti akabona imizi, abasware yabibabi. Siko mbivuze? Mu myaka 15 yose ushize uracyabyibuka, na 20 cyane. Ni myinshi cyane, ariko nibyo ko ari umuhanga se kuba warabaye umugabo byonyine birahagije. Urakoze cyane rero umusizi Nsanzabera. Kuri uyu mugoroba twakiriye kandi ukomeze gubwe neza mu mateka rwose, nashidikanya ko turusha turi benshi kandi tuzakomeza kwigiraho. Ngira ngo nacyo mushinzwe kuwutoza abana, kuwutoza abakuru, kugira ngo dukomeze dusigasire u Rwanda. Ndashaka kubaza ku bijyanye n'amoko y'u Rwanda. Amoko y'u Rwanda ntabwo ari bya bintu by'Abahutu n'Abatwa n'Abatutsi. Wavuze ko uri umwega, hari amoko menshi, hari nayo numva ngo batera umwaku. Ese ibyo bintu nibyo koko? Biterwa n'iki? Ariko bundi mu mateka y'u Rwanda ntabwo tugira amoko bundi. Amoko n'ay'ibijumba n'imyumbati n'ibisheke n'urutoki. Ubundi twe tugira imiryango migari. Imiryango migari tugira ni 26.
amoko ni inyito y'Ababiligi. Oya, ni inyito y'Ababiligi, nibo bazanye ikintu bita ngo ubwoko bw'umuntu. Umuntu ntagira ubwoko, agira umuryango mugari akomokamo, kandi umuryango mugari ni abantu benshi bakomoka ku muntu umwe, niyo mpamvu bitwa umuryango mugari. Naho ubwoko nubwo ibijumba n'imyumbati, reka tubyite gutyo, abantu mu Rwanda bagira umuryango, ntabwo bagira ubwoko. Wenda ubwo tuzabigarukaho. Icyo kibazo rero umbajije ngo koko hariho abatera umwaku, babaho. Abantu batera umwaku babaho, ahubwo ni ukumenya ngo ubundi umwaku ni iki. Ubundi umwaku mu Kinyarwanda ni umuziro uba wararenze abantu bakakuvuma, ingaruka z'uwo muvumo nizo zitwa umwaku. Ni uko ngo hari ikintu warenze kibujijwe, uragikora, none muri uko kugikora barakuvuma, nibwo bavuga ngo ingaruka zabyo nizo zitwa iki? Umwaku. Ibintu byo gutera umwaku ntabwo mbyinjiramo cyane ngo mvuge ba nyirawo, kuko aho bari wenda barabazi, kuko ntabwo ari we wa mbere uvuze ngo imiryango itera umwaku irahari. Ariko bituruka kuki? Mu mateka y'u Rwanda ahasaga muri za 700 hari abagabo 3 bava inda imwe bikoze bakajya bajya kwiba inka mu Bahima muri Nkore muri Uganda. Muri uko kubiba inka bagahora bibaza umuntu biba bakamubura. Bukeye rero baza kubafata, babafashe rero bati tugomba kubaryoza inka zose mwatwibye zose igihe kirekire. Ariko kuko mu muco n'amateka by'u Rwanda ndetse n'akarere uherereyemo ntapfaga gukora ikintu atabanje kujya kubaza abapfumurabihe. Abapfumurabihe ni bamwita abapfumu, guhanuza. Noneho bagiye guhanuza, indagu zirababwira ngo bariya abantu ntimubice kuko ari amaraso yanyu, kubera ko burya abaturage bo muri East Africa benshi dufitanye isano. Noneho basubiye kubaza, indagu zibaha igisubizo yuko igihano bagomba kubaha ari ukubavuma, icyo bita kuvumbira umuntu ku Mana yeze. Imivumo babahaye ndumva ari 4 cyangwa ari 5. Icya mbere babavumye kuzapfa batoroye inka, kuko bazibye kandi bakaziba bazirya, ntabwo bazibaga bajya kuzorora. Bazapfa batoroye inka. Undi muvumo babavumye ko bazapfa ari abajura b'inka. Nta nubwo n'abajura b'inka gusa, ahubwo babavumye kuzahora biba ikibuye, ikibiriti, isabune, urwembe, byose bagahora ari abajura. Cya gatatu babavumye kutazatanga imbuto. Yaguhaye umwumbati ukawutera ntushore, washora ukamungwa, yaguha uruyuzi nturumere, rwamera ntirutere, yaguha insina ntiyane ngo izane igitoki cyakwana kikarwara, ibimeze nk'ibyo. Umuvumo wa 4 babavumye kudatanga abageni, nuko ngo abagore babo nta kibazo, nako abagabo babo nta kibazo, ariko batanga iki? Abagore. Ukaba utabashakamo iki? Umugore. Iyo mivumo rero niyo yavumwe abo bantu umva batera umwaku. Ibyo bintu bombi ko ari 4 nibyo usanga mu mateka bavumwe n'Abahima. Noneho rero Abanyarwanda babibonye bibabera ikibazo, bibaza ahantu ibyo bintu byaturutse, kuko urumva ko batangiye gukwirakwiza iyo myaku mu bandi Banyarwanda basangiye igihugu. Noneho bagiye nabo kubaza abakuru, kubaza abapfumurabihe, babaha intsinzi yabyo. Icya mbere bavuze ko kugira ngo ujye gushaka umukobwa muri uwo muryango, kugira ngo umugeni asohoke, bagomba kubwejuza imbwa inshuro 3. Ubundi mu Kinyarwanda iyo umugeni agiye gusohoka mu rugo bavuza impundu inshuro 3. Aho kugira ngo impundu zivuge, bo bagakubita imbwa ikabwejura 3, umugeni akabona gusohoka. Noneho yagera mu rugo rwe kugira ngo adakenya umugabo akazajya aryama mbere, umugore akamurenga, umugore akabyuka kare akarenga umugabo, bagahama muri iyo regime kugeza igihe baviriye ku isi. Ntabwo mbizi,
ikindi kugira ngo ibintu bidashira mu gihugu bitayoyoka ngo bishire mu muryango ni uko ibintu byose wagombaga kubyitirira umugore. Inka ni iza Nyirahabimana, ibishyimbo ni ibya Nyirahabimana, byose n'urutoki nta na kimwe umugabo agira akabyitirira umugore kugira ngo bitagira bite bidashira. Ni muri ubwo buryo rero uzajya wumva ngo kuki kanaka yitirira ibintu nyina cyangwa umugore we, kubera iki babita ngo nababwejuzambwa. Niyo miterere naho bituruka muri uwo muryango. Ariko icyo twabwira abantu bagomba gusobanukirwa, nta kindi gituma umwaka ubaho, ni uko umuntu aba yararenze mu miziro ibibujijwe, ibyubahwa bitinywa mu muco n'amateka y'u Rwanda, noneho abakuru bakamuvuma. Ingaruka z'umuvumo nizo zitwa iki? Umwaka. Umva rero hari imiryango yabayeho gutyo, igira ibyirenga barayivuma, umuvumo wawo ugenda uhererekanywa mu miryango yabo kugeza ubwo nabo bashatsemo cyangwa abo bavanze amaraso n'ibindi nabo ubageraho. Niyo miterere y'icyo bita gutera umwaka. Reka twizeye ko iyo bitakiriho muri kino gihe. Oya, birahari. Njyewe utabyemera ubwo se njyewe hari ikibazo? Niba utabyemera nuko utarabibona, niba ushaka ubushakashatsi uzaze nkwereke ba nyirabyo. Yego. Nabo babiguhamiriza. Yego. Barahari rwose. Okay, dukomeje ku bijyanye n'imiryango, wavuze ko uri umwega. Nanjye aba ko ndi umwene Gitori. Aho boko umwene Gitori ni inzu yo mu Banyiginya. Ibyo bintu bituruka hehe? Oya, uko biri kose nta muntu ubaho ntambwe ibyara umuntu, ntabwo bibaho. Ahubwo buriya kubitirira imbwa yitwaga Gitori ni amateka y'uburyo muba mwaravutse. Ubundi abene Gitori bavutse bate? Ahasaga mu 1378 nibwo umwami witwa Kigeli Mukobanya yarongoye bamwe mu bakobwa bitwaga Ibyendajuru. Urabona iyo umwami yajyaga gushaka umugore bamuzaniraga abakobwa bitwaga imirerwa. Muri iyo mirerwa yatoranyagamo abakobwa ashaka. Abasigaye nabo ntabwo basubiraga iwabo, nibo bavagamo bitaga Ibyendajuru, baba abaja b'ibwami. Icyari kibujijwe yuko barongorwa n'umuntu uwo ari we wese, kereka wenda ko umwami yagira uwo akunda nka murumuna we akamukuramo ati ngushyingiye uyu cyangwa umutware, ariko ntabwo bari bemewe kugira undi wese wabarongora kugira ngo atabajyanye ngo babe abagore mu bandi. Noneho Kigeli Mukobanya akora ikosa ryo kuryamana n'umwe mu Cyendajuru kandi ubwiru bubibuza. Noneho rero baratekereza bati inda n'imvutsi n'inkuru, kandi amaraso y'umwana w'umwami ntagomba gutabwa kure, ntagomba kujugunywa bateshwa agaciro. Turabigenza dute kugira ngo iki kintu ntikimenyekane kandi n'uyu mwana akiri? Yaragiye abyigana n'inkoramutima ze, umugore arabyara, umukobwa arabyara. Abyaye umwana baramufureba mu ruhu, bamujyana mu ishyamba. Noneho Kigeli Mukobanya nawe abwira ingabo ze zitamika umuhigo n'imbwa yari ihari yitwaga Gitori, bajya mu ishyamba. Bageze mu ishyamba, yambwa ihita igwa kuri rwa ruhinja, irahagungirira, iramoka. Abahigi bati yamubonye. Naho ubwo mwari kuwundi bavugaga bati ubwo Gitori yavumbuye yaguye ku nyamaswa y'inkazi. Ariko bari babizanyeho n'umwami. Baragenda noneho basanga iyo mbwa yashinze amajanja iruhande rw'urwo ruhinja. Nuko umwana baramuterura bamujyana ibwami, umwami bamuha cya Cyendajuru cyamubyaye aba ari cyo kimurera. Burya rero mu mateka y'u Rwanda nta mwana utagira igisekuru. Kugira ngo bajijishe bamwitiriye iyo mbwa, nawe bamwita Gitori. Noneho kuko imbwa yari iya Mukobanya, bavuga yuko ari Gitori cya Kigeli Mukobanya, kugira ngo bajijishe nyine bumve yuko bamwitirira iyo mbwa nyine, kuko hari n'abandi bantu benshi bagiye bagira amazina bitewe nuko batagira inkomoko. Hari nk'uwitwa Mpande ya Rusanga, bamwise Mpande ya Rusanga kuko
ibwami baravutse barabyutse basanga umwana w'uruhinja aryamye iruhande rw'imfizi yitwa Rusanga, bahita bamwita Mpande ya Rusanga kuko bamukuye iruhande rw'iyo mfizi yitwaga Rusanga. uwo yabaye umwiru ukomeye cyane ku ngoma ya Ruganzu Ndori. Hari n'undi nanone witwaga Bisangwa bya Rugombituri wo Mushambo, mujya mumwumva, nawe nuko yaje bamujyanye ibwami kubera inzara nyinshi. Rugombituri umwana bamuha amata akayanga, bamuha ituri n'intuza ni imboga zivanze n'umutsima bavangavanze bakamuha, noneho bamwita Rugombituri. Umwana rero uvutse bamwita Bisangwa. Urumva rero ni ubwo buryo, hari abantu bagiye bavuka muri ubwo buryo. Ni nabwo rero Gitori yitiriwe iyo mbwa yitwa Gitori, ariko cya Kigeli Mukobanya n'ubundi kuko yari imbwa y'ibwami. Muri make rero nuko abene Gitori babayeho, bavukana nabo bita bene Zuba, kwa Zuba rya Kigeli Mukobanya, ndetse ubwo yavaga indimwe n'uwitwa Mibambwe Sekarongoro wazunguye se. Abene Gitori n'ubwo buryo bavutse, ariko ni Abanyiginya mu bandi, n'ibikomangoma byo mu Banyiginya. Urakoze cyane Musizi, ntabwo rwose ntabwo twagira ngo dusobanurire. Ndaza kubaza ku bintu bitandukanye, njya nibaza ndetse n'abantu bamwe baba bantumye, ese ku ngoma z'abami zitandukanye, ndifuza kubaza ku ngoma nk'ebyiri, imwe yagaragaje ubutwari budasanzwe, n'indi wenda navuga se yabaye ikigwari, se sinzi ko nabyita. Umwami wagejeje u Rwanda, njye numva abami baguye u Rwanda, uze kumva ku bami babiri, umwe mu ntekerezo yawe, ariko si ngombwa wenda ko wowe uko ubibona, ushobora kutabibona kimwe nanjye cyangwa n'undi. Umwami ubona wagize akamaro cyangwa se wagize igihe cy'ubutwari cyane, n'undi wagaragaje nk'intege nkeya. Ntabwo burya mu mateka y'u Rwanda abami batwaye ari 28, ariko abantu twagize abami b'intwari, tugira abami b'abatabazi b'abacunguzi, tukagira n'abandi bakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Ubundi abami bakoze ibikorwa by'indashyikirwa dufite ni abami bagera mu 10 muri 28. Bagize bakora iyo bavuze ngo ni ibikorwa by'indashyikirwa, ni ibikorwa byabaye urufatiro rwo kugira ngo u Rwanda rugire rute rubeho. Muri abo 10 harimo abagiye bahanga inkingi za mwamba u Rwanda rwubakiyeho, hakaba n'abandi bateye ibitero byo kurwagura no guhangana n'amahanga atarukunda. Ntabwo wavuga rero ngo ni kanaka ngo kuruta undi, kereka wenda muri urugero nk'uwitwa Cyilima Rugwe 1345 1378, umwe mwami wagize ubutwari bukomeye cyane kubaka inzego z'ubutabera bw'u Rwanda, ziriya za Gacaca, Abunzi, urukiko rw'umuryango, zose niwe wazihanze. Ashyiraho inzego z'ubutabera n'uburyo imanza zigomba gucibwa, ndetse ashyiraho n'amahame ari mu umunyarwanda utagira icyaha. Uwo yarabikoze. Mu bunyarwanda burya nta cyaha agira mu mateka ye, ni umuntu ubaho muri sens positif, ufite ubumana n'ubumuntu. None se bituruka ku kinyine? Nuko nta bunyarwanda buhari. Ariko Cyilima Rugwe yari yaburemye. None se ubona twari dufite amategeko 5000 ari mu muntu utagira icyaha, ariko tukagira amategeko 6 ari mu munyabyaha. Icyo kibikwereka, burya kikwereka ko nta bantu nta cyaha bagira, nuko n'amategeko abahana aba ari makeya. Iyo mvuga u Rwanda ntabwo ari urunguru batubatuye bakarugira ibivuzo n'amata bivanze, oya, ndavuga u Rwanda rwaremwe n'abami, abakoloni batarinjira ngo baruvangavange. Ntabwo wavuga ngo. Ikindi cya kabiri rega, no kubona abantu benshi bafungwa ni kikwereka ko igihugu kitemera icyaha nyine, nabyo ni ikibikwereka, kuko burya hari ibyaha byinshi ushobora gusanga abantu babifungiwe, ariko wagera nko muri Uganda cyangwa muri Kenya ukabona babikoze baridogoza. Kuba abantu benshi bakora ibyaha bagafungwa, nicyo kikwereka ko igihugu kitemera icyaha n'igisa nacyo. Nuko ngo ubundi abantu ikintu bakwiye kumenya, no kumenya ko u Rwanda ari igihugu kizira icyaha n'igisa nacyo. Naho icyaha gicumbitse utemerewe kujya kuharunguruka ngo urebemo. Niyo mpamvu ubona abafungwa ari benshi nyine, kubera ko
ni ikikwereka ko abantu benshi bashaka gusa n'abahandi ariko bidakunda. uvuze ko Cyimarwe ubujyanye n'ubutabera hari n'abandi wavuze ko u Rwanda rudaterwa n'indi harya u Rwanda ruratera ntiruterwa. wavuze ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa n'uwitwa Cyilima Rujugira 695. harimo hari n'abami bagize ubutwari mu guhangana n'ibitero bikaze barimo nka Ruganzu Ndori bometse ku Rwanda ibihugu bigera mu 8. hari Kigeli Nyamuheshera wemetseho bigera muri 10. hari na Rwabugiri wahanganye n'amahanga yashakaga kwiyomora ku Rwanda. urumva rero yuko bagiye bakora ibikorwa bitandukanye ariko muri 28 abafite ibihamye ni 10. abandi bagiye bururira ku nkingi za mwamba abo ngabo baga barahanze. ntabwo wavuga ngo umwami yagaragaje intege nke kuko ntawe wari ufite intege nke. uwo ari we wese ashobora kuba yararwanya akaganzwa bitewe n'igihe igihugu cyari kirimo. ntabwo nk'urugero nk'abami bose batwaye igihugu abakoloni bageze inaha baraganjwe ariko baragundaguranye. Musinga yahanganye n'Ababiligi ivumbi riratumuka. Rudahigwa we yabatunze urutoki mu maso rwose arabakanga bishyira kera. bigeze kuri Ndahindurwa we bamuhimisha kumuheza muri Kongo yagiye mu bwigenge bwa Kongo ariko nta numwe wavuga ngo yagize intege nke huye ahubwo yagundaguranye nabo ariko kuko barwanishaga imbunda bituma batsindwa gutyo. ariko ntabwo wavuga ngo hari umwami w'u Rwanda wigeze agira intege nke mu gutwara u Rwanda no kukirasanira. ni ukuvuga ngo abami bose ntako batagize kugira ngo oya ntako batagize. erega ni nayo mpamvu ubona u Rwanda ruhari. yego kuko iyo baba baragwabiye cyangwa bakagira intege nke ntabwo ruba rugihari. birumvikana. hari ibihugu byinshi byahuye n'amage u Rwanda rwahuye nabyo bikazima. urugero nk'igihugu cya Isirayeli muri 67 Abanyaroma baragishenye kirazima. abaho batatanira imihanda yose bongeye kugaruka ejo ni mu 1948 hashize imyaka isaga 1,800 nta gihugu bagira. ariko u Rwanda kubera ko rwari rufite imbaraga barucuze bufuni na buhora ariko urongera rubaho. iki kikwereka ko cyari igihugu cyubakitse kitwarwa n'abami 28 mu myaka 870 bahererekanye igihugu buri wese ashingura aho agize ate aho ndashinze. nyamara nta kindi gihugu kigeze kibaho gutyo. igihugu cyagize ubwami bukanyakanya nk'ubw'u Rwanda kereka Ubuyapani bahererekanyije imyaka 1743 ndetse n'icyitwa Byzantine aho yari iri niho hari Turukiya bahererekanyije imyaka 874 u Rwanda ruza ru rwa gatatu. nicyo kikwereka rero yuko ubutegetsi bw'u Rwanda imibereho n'imibanire ubuzima bw'igihugu bwose bwari bufite umurongo ntagerurwa n'uwo ari we wese. ntabwo bavuga ngo hari uwabaye ikigwari. birumvikana. uravuga ubutwari bw'abami uravuga u Rwanda uko rwahoze ariko mu mateka yacu atugaragariza ko abagore bahoze bakandamizwa. ariko bavuga ko biragaragara ko umugore yaba uwo mugore uri aho nyine nta kindi abazwa n'abana araguma mu rugo umugabo niwe ugena ukabaho amushakiraho undi. bigaragara ko abagore bari bakandamijwe. ariko ubundi reka nkubaze nk'ibyo bintu mubikurahe? yewe nibaza naho biva bikanyobera kuko mu mateka nacukumbuye ibyo bintu ntibibaho. ntabwo bibaho. burya umugore niwe muntu wari ufite agaciro gahanitse kuruta n'ibindi kubera akamaro ke. ni nawe wakoze byinshi muri politiki y'umushinga wo kubaka u Rwanda. abagore bashyingirwaga amahanga kugira ngo barusheho kugirana umubano n'u Rwanda. abagore ni nabo ba nyiri ibintu kuko umugore si umuhahamutungo ahubwo ni umucungamutungo. kuko ngo biberaga mu bana ni ukuvuga iki ngo bibera ngo nta kintu bavuga babikura he? oya inshingano. rega hari ibintu tugomba kuganira. mbere na mbere umwami yategekanaga na nyina. umwami akaba umugabe nyina akaba umugabekazi. icyubahiro kirenze icyo ni ikihe? muvuse murabifite ubu nyine murabifite ubu ngubu. hari umwami utegekanaga arahari
none se kuki mushaka ko iyo titre yari ihari kuki mutayifite mwangiza mukavuga ngo kera ngo nibwo byari bivayo cyokora icyo nemera ikandamizwa ry'abagore ryaje mu gihe cy'ubukoroni nabwo siga cyangwa mu gihe cya repubulika nibwo byari bikazeho umugore atarafite agaciro kuko ibintu byose byari byararemwe n'ubutegetsi bw'abatutsi bari barabirimbuye n'umugore kuba ari umugabekazi ko ashobora kugira umumaro babikuyeho usibye n'umugore n'umugabo nawe ntabwo yari ari byose byari iri n'iri nta n'umwe nubwo bavuga ngo ni umugore ufite ibibazo ariko n'umugabo nawe yari abifite kuko igihugu cyari cyabuze umuzi wo kubaho ikindi mu mateka y'u Rwanda dufitemo abagore benshi barimo ba Nyirarucyaba babaye abagaba b'ingabo zitwaga Abahiza harimo uwitwa Nyanguge za Sagashya watwaraga ingabo yari umugore wa Cyilima Rugwe watwaraga ingabo zitwaga Abariza harimo Nyirarumaga Nyiraruganzu abo bose bagiye baba abagabekazi b'igihugu cy'u Rwanda ntabwo rero nzi ahantu bakura ibyo bintu byo kuba ngo umugore yakandamizwaga kereka mu gihe cya repubulika byo ndabizi ikindi cya kabiri kuba ngo kubashakiraho abandi ntabwo ikibazo cyo gushaka abagore barenze umwe aricyo kibazo dufite mu mateka y'u Rwanda no kuko ubundi umuntu yashakaga abagore benshi gushaka abagore benshi byari impamvu ebyiri iya mbere ni ukugwiza ibyiza n'abeza gushaka abagore beza ushaka ariko nanone ukabyara n'abana benshi kuko ushaka kubyarira igihugu bazakirasanira icyo ni icya mbere icya kabiri byari ugushaka abacungamutungo kuko umugabo ashobora kuba afite urugo mu Bugesera akagira urundi Gicumbi akagira urundi mu Ruhango kandi izo ngo zose zikeneye abantu bacunga imitungo igize ite iri aho ngaho niko gushyiramo iki abagore batandukanye ntabwo nzi imitekerereze yo kuvuga ngo ko umugabo yarashakaga umugore umwe babiri batatu ngo ni ikibazo ntabwo cyari ikibazo kuko si no mu Rwanda gusa kuva isi yaremwa n'abantu babivuga bahereye kuri Bibiliya sinzi aho babikura kuko n'abantu babaye intwari z'Imana ntawigeze ashaka umugore umwe sinzi ahantu babikura ahubwo gushaka abagore benshi bituruka kuri izo mpamvu ebyiri iyo zitagihari ushaka abo ushoboye niba nta mitungo ufite bagomba gucunga urashaka umwe niba igihugu kitakigenewe ko tubyara abana benshi urashaka umwe sibyo ariko ntabwo gushaka abagore benshi byigeze bigira ibibazo mu muco n'amateka y'u Rwanda abadukurikiye bataza kumva ko dushyigikiye gushaka abagore benshi kuko itegeko ryacu rivuga ko umugabo ashaka umugore umwe ndimo ndashaka nanjye kubibutsa ko turimo kuvuga amateka ariko ubu n'umugore mu Rwanda n'umugabo umwe niyo byemewe n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda dukomeje ku bijyanye n'urushako n'abagore n'abagabo kera ubu ngubu tubona ko abagore barashaka abagabo barashaka abagore bagasezerana imbere y'amategeko imbere mu rusengero kera byagenaga bite erega mu rusengero mu rusengero bije ryari umuntu wa mbere wasezeranye mu rusengero asezeranye ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1948 ni umuntu wa mbere yasezeranye imbere mu rusengero sinibuka uwo ari we ariko ndamwibuka kuko ndumva muzi ndamushakashaka ubundi mu muco ubukwe bw'u Rwanda niba hari abantu ku isi ba mbere bazi gutegura ibirori by'ubukwe ni Abanyarwanda kuko baremye imigenzo myinshi kuko burya Abanyarwanda turi abanyabirori turi abantu batarama baboremyemo ibirori byinshi bituma abantu barushaho gutarama uko bwije n'uko bukeye impamvu uzumvamo umugenzo wo kurambagiza umugenzi wo gusaba irembo umugenzi wo gusaba umugeni umugenzi wo gukwa uvuze kuragurira ariko iki gihe byo kuraguza n'iki twarabitaye Nsanzabe mwabitaye hehe gato ese biracyakorwa ntabwo mwirwamo ahubwo nibwo mufite inyota yo kubikora kuko niba hari abantu ba mbere ahubwo bafite inyota yo kuraguza no kuragura ni abantu b'iki gihe cyane cyane bo mu madini niba se ubwira ngo mbwira ngo Yesu yakumbwiyeho iki ngo mbwira iki Imana yakumbwiyeho undi ati Imana yambwiye baba bari mu biki akenshi na kenshi bakanabeshya erega iyo uvuze ngo kuragura no kuraguza ni uguhanuza no guhanura
ariko se bite nose waba ndi mujya mwumva abahanuzi baba bavuga ibiki ubundi si ikindi ni kugira ngo ibindi bavuga biva hehe nose biva hehe nose umuco ugira ngo ubundi abantu bavuga ibyo bakuye hehe nibyo bakuye ikuzimu ugira ngo oya umuhanuzi cyangwa umupfumu aba ari hagati y'Imana n'abantu rega ubundi tutagiye kure aho kugira ngo mbaze ngo twararaguzaga ahubwo tubaze ngo twaragura wowe waragura ahubwo no kugira ngo nkubaze ngo uraraguza ahubwo nkubaze niba waragura bishaka ko umunyarwanda uwo ari we wese yaragura kuko ubupfumu n'ubupfumura bihe no kureba kure kare by'abandi batabona nose we ntabwo ugira ubureba kure ngewe ntabwo ugira ntabwo nzi uyobora nose ubwo ntabwo wize ko hari ibintu byakuru ushobora kureba ukamenya iyo bituruka ko bigenda ahubwo icyo tutanganya ni ingano hari ugira 5 undi akagira 20 ufite 80 akaba ufite kenshi akadekarara yuko ari umupfumu ukomeye cyane abantu bakajya bamugana ariko usibye kubyita ubupfu ubundi ni ubupfumura bihe umuntu upfumura akareba ibyo abandi batabona ni nkuko muri iki gihe bazanye imvugo cyangwa n'abahanuzi ariko abajije niwe warafite impano hari oya twagiraga abapfumura bihe 3 hari abaraguza umutwe barabega b'abakongori hakaza abaraguza inyamaswa aho bita abasinga banukamishyo hakaza n'abaraguza inzuzi cyangwa ibimenyetso kenshi babaga ari ababanda nibo bakundaga gukora ibyo ngibyo ababanda nibo bakundaga kuraguza icyo bitaga impinga numva n'ubwo buryo bwombi ko ari 3 naho abakongori n'abajiji nibo bakundaga kuraguza umutwe nahura akakubwira urumva rero ni kimwe nta funi nta mujyojyo kuko n'ubundi erega usibye kwitwikira Imana se ubundi mu Rwanda izi ni Imana nitwe twarihanze ntabwo ari Ikidage se Igifaransa se Igifurama n'ubundi mbere yuko amadini az'Imana yari ihari ntabwo ari igitangaza kandi burya mu mahame agenga umunyarwanda havuga yuko hagati y'Imana n'umuntu haba harimo undi muntu burya hagati y'umuryango n'Imana haba harimo umugabo hagati y'abana n'Imana haba harimo nyina hagati y'igihugu n'abaturage haba harimo perezida ushaka kuvuga rero nuko ngo abayobozi nabo bagiraga abantu babareba kure babafasha gutekereza no kureba hazaza h'igihugu none se ubundi buhanga umuntu abukura hehe ku Mana nubwo buryo Imana yagendaga igaca muri gato muri Tsanzabira cyangwa mu wundi muntu ikamwereka hazaza igihugu naho agatangariza abaturage kuko Imana ntabwo yakorana n'ikivunge cya 14 z'abantu birumvikana abanyarwanda bemeraga ko Imana ishobora byose cyane none se ubundi Imana ubundi ni ikinyarwanda Imana ubundi bivuga iki Imana bivuga uruhurirane rw'ibinyabushobozi birenze intekerezo z'umuntu uruhurirane rw'ibinyabushobozi birenze intekerezo z'umuntu Imana nicyo bivuga kuko Imana ntabwo ari Igifaransa si Ikidage si Icyongereza si Igifurama ni Ikinyarwanda bishaka ko ngo abanyarwanda nibo bise izina Imana bivuze ko bari bayizi imvura yaguye yahise ni Imana izuba ryarashe rirarenga ni Imana ateye igishyimbo kiramera ni Imana umugabo yateye inda arabyara ni Imana ibintu byose umuntu atagizemo uruhare kandi bigakoreka ibyo bitaga iki Imana bishaka kuba ngo rero Imana mu muco n'amateka y'u Rwanda nitwe tunayizi kuruta uko abandi banayizi kuko u Rwanda rwahanganywe nayo none se umuntu akubwiye ngo nyara numva basokuru kera baturiya mwana ni Imana y'u Rwanda icyo bishaka kuvuga ni ikihe rero urabona bitewe n'uko Imana idafatika abantu bayirema uko bashaka bitewe n'inyungu zabo mu Rwanda rero Imana ni uburyo bwiza bwo kubaho icyiza cyose mu Rwanda bakitirira iki Imana gato uriya mureba dami uriya ni Imana y'u Rwanda wacu twari dufite inka yitwaga intubuke yari isine sogokuru yakundaga kuvuga ngo iriya nka Imana y'u Rwanda nuko ngo ni uburyo bwiza bwo kubaho buzira amakemwa icyambere inzoga z'abanyarwanda bengaga zitandukanye nizo dufite ubu izubu n'uborozi urugero twagiraga inzoga z'amoko hari nka 6
hari umutobe, uriya mutobe ni inzoga, hakaza ibigage, hakaza ubushera, hakaza amarwa, hakaza inturire, hakaza inkangaza, hakaza n'umutsama. Yari amoko 7 naruvuzemo. Hari umutobe, hakaza ubushera, hakaza urwagwa, hakaza amarwa, hakaza ibigage, hakaza inturire, inkangaza n'umutsama. Ubushera ko nanzi ko atari inzoga ubushera. Oya, ibinyobwa by'abanyarwanda byose byitwa inzoga. Ako n'amazi anyobwa. Oya, ibinyobwa benga. Yego. Ibyengwa byose byitwa inzoga. Yego. Nuko ngo ikintu cyose cya transformation cyitwa inzoga. Nuko ngo iyo wafashe imineke n'amatunda ukabyenga ugakuramo amazi, wa mutobe burya nawo ni inzoga. Noneho rero ikibazo, inzoga zo mu Rwanda rwo hambere zavaga mu bihingwa mwimerere, none ubu ntabyo mu kigira. Umuntu arakubeshya ngo yenze inzoga mu gitoki, kandi wenda yashyizemo amabere 2 kugira ngo bise n'urwagwa, kandi atari rwo. Ni uburozi. Icyo nicyo kintu cya mbere. Nta nzoga nyarwanda tukigira. Ni ibintu abantu bavangavanga, bimwe biva mu mahanga kugira ngo byangize umunyarwanda. Ikindi cya kabiri, ari nacyo kibi kiruta ikindi, ni uko mu mateka y'u Rwanda inzoga zanywebwaga bitewe n'ikigero umuntu arimo. Ubundi inzoga ya mbere umuntu yatangiraga kuyinywa afite imyaka 30 ikomeye. Ko twagiraga inzoga zoroshye, izisumbuyeho, izikomeye n'iz'ikirenga. Niyo bavuga izoroshye, ni umutobe, ni ubushera. Buriya nazo ni inzoga. Umwana yazinywaga kugeza afite imyaka 20, no mu gikatsi akanywa, no mu bikatsi, no mu ntuzo n'amata, nta kindi bikoma, nta kindi yanywaga. Inzoga ya mbere itangiye gukara yitwa urwagwa, umuntu yanywaga ari uko yejeje urutoki rwe. Imyaka 30 nibura nibwo umuntu yatangiraga kunywa urwagwa. Inzoga ikurikiraho hejuru, urwagwa n'amarwa byarasaga. Noneho inzoga yitwa inturire wayinywaga uri 45. Inturire burya ubundi ni amarwa avanze n'ubuki. Noneho icyitwa inkangaza ukayikinywa ugeze muri 55. Inkangaza n'urwagwa rurimo ubuki. Naho yitwa umutsama, umutsama ni ubuki bwonyine, inzoga y'ubuki bwonyine, ukayinywa ufite 65. Niyo mpamvu wumvaga bayitaga ngo na ka gacuma k'ihenero ryo kumva amateka y'u Rwanda. Niyo yabaga irimo. Umuntu yayinywaga yicaye ku gisasiro cye, agasoma intama imwe, byatangira kwivangavanga agahita yirambika akiryamira. Ikibazo dufite, usanga umwana w'imyaka 16 anywa inzoga na sekuruza atigeze anywa. Yari kera ifite nka 45. Nicyo kibazo gihari. Ubundi amahame agenga iminywere y'inzoga yarakwiye kugendera ku muco. Umwana baramubwiraga bati nta mugabo w'inzoga y'urwagwa atari yezereza urutoki rwe. Ariko impamvu kwari ugukumira kugira ngo abantu badasinda, noneho bagashyiraho amahame ameze gutyo. Bati umunsi wiyejeje urutoki, umunsi wiyejeje amasaka nibwo uzatangira kunywa inzoga. Umwana agahora avuga ati buriya inzoga ni iya data, ni iya mama, ni iy'abasaza, ntabwo ari iyanjye kuko njye nta rutoki ngira. Noneho bamara kumushyingira, kenshi bashyingiraga abagabo, nta mugabo bashyingiraga munsi y'imyaka 20. Ubwo bakamwereka ubukebe, akajya gutera urutoki. Umva igihe ruzerera, ukaba urutoki rwavamo iki? Rwavamo inzoga. Niyo mpamvu iyo ugereranyije usanga umugabo yatangiraga kunywa inzoga hagati y'imyaka 25 na 26. Katangiraga kunywa inzoga zikaze ziswe urwagwa. Ikindi cya kabiri, inzoga za kera kuko zabaga urugero nk'urwagwa, urwagwa rw'abanyarwanda rwabagamo n'umuti, kubera yuko rwagiraga amoko y'ibitoki agera nko mu 8. Hari intuntu, intokatoki, kivuvu, harimo ibyitwaga ibihuna, harimo ibyitwaga za kamara, harimo izitwaga intembe, harimo ibyitwa ntuzingurube, byose byabagaho. Urwo ruvangavange nibyo byatumaga hengwa inzoga imeze neza. Naho ngubu ngo hari ibitoki byadutse byitwa
indaya, umuntu akenga inzoga y'igitoki kimwe gusa ntabwo yitwa inzoga, hangiza agashyiramo ya misemburo ikaze ukabona irimo irahirika abantu. Uko ngo ikintu gikwiriye icya mbere ni uko basubira ku muco bakareba ngo ubundi inzoga inywebwa ite. Icya kabiri hakaba inzoga bakwiye gusezerera zikava i Rwanda. Naho nidukunda amafaranga kubera ko abanyarwanda banywa inzoga ari abanywi ngo dusaruramo menshi n'imisoro, tuzatunga amafaranga ariko tubura iki? Abantu. Turabashimiye inshuti bakunzi ba Gato Network, tubashimira kubwo ikiganiro kimaze gutambuka, dushimira n'umusizi Nsanzabera watuganirije neza ku muco, kandi tuzakomeza tumutumire kugira ngo arusheho kudusobanurira ku mateka n'umuco byacu turusheho kubimenya. Ndabashimiye cyane.